Aha reka nongere mbasuhuze kandi reka nongere mbaramutse bene Emihaba inshuti, nizere ko mumeze neza cyane. Nongeye mbahaye ikaze, narababwiye ngo iwacu ni kwa Maremba Nsimburamariza. Nagize nti iwacu uvugishije tubwira abakumirizi bakagira gutya bakaberereka umwugariro, maze bagakomeza bakaza kugira ngo batwizihire kuko. Narababwiye ngo iwacu ni gakondo k'Abanyarwanda, iwacu ni umurage musekuru w'Umunyarwanda, iwacu turizihirwa cyane. Nimuzajya mubona turi kumwe n'abasaza beza nk'abangaba b'imvi z'uruyenzi, mujye mugira muti iwacu inkera yaremye, tuba twongeye twibutse gakondo. Ndabakeje rero ndi Rubangukana bigurwa rutigimbwa, ubukombe butari ingimbi, agati gaturi ku muriro ka karutica umugambi wemeje guhiga nkesa ndi igikanu cy'imfizi. Ndi Rukaya rw'impande rusakarana inkubito nyir'ingoma ndicumu ricumbikira abacumbitsi. Ndi Rubanguza ntambara rwa maboko icumu rya gene rigongera aho ruremye. Nararyibamba igikakaruguna rurihambera. Ngo bantera igihumbi babasha kubisuka imbere ninakwica nakurashe. Ndakegera nkagenda icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye bati umusore ni igikaka, bati mumuharire kuduhabya. Burya ndi nyabibwa bupfundu ndakandagira isigati igita umwatsi nkurikiye agakuka umutima akagira ngo agiye kurigita. Ubwo babantereje ari igihumbi, wabandi imbere namugema icondo ry'ingabo mu byano ariyamira. Mbonye ku icumu ryanjye rimubaga nk'ubukombe bw'intare ndamushinyagurira. Ndaje rero, ndaje nitwa Kubana Pacifique Uwasengimana wa Ruberanira rwa Rwatambuga, ariko nanone iwacu ni handi mu bufundu, mu mfura zifungura ubundi harya impyisi n'ibisamagwe, ariko nanone ndamutswa Rubangukana bigwi twataramye bya Kinyarwanda. Ngira ngo mwamaze kubyumva rero, iyo nserutse gutyo muri uyu murya mwiza cyane wa gitari cyangwa se inanga mu Kinyarwanda, ubwo mba naje kugira ngo dutarame. Ngira ngo murabibona ko nakiriye umusaza w'imvi z'uruyenzi, yitwa Festus Kalisa, ni umukirigitananga mwiza cyane nkamukunda, uratarama neza ukizihirwa. Muraho ariko? Guma guma guma. Ndagumye kandi ngumishije mu ruge. Amakuru makuru. Ndizihiwe. Ndaho yuje amahore. Ni amahoro. Ni amahoro yuje amahore rwose. Ndaho rugamba rw'inka ndacyarasanga hamye intego. Komera komera. Namwe ariko iyo mwiriwe nta rungu. Nta rungu rwose. Ese muri uru rugo wagira irungu? Iwacu ni ubuhoro, turacyatarama tukizihirwa. Rwose ni ukwanzika. Nishimiye gutaramana namwe muri uru rugo rwa Emmy Habinshuti. Ndagira ngo ubanze uramutse bene Emmy Habinshuti, hato bataza kugira ngo twataramanye n'igishama cyangwa igitsimbanyi, ahubwo turi kumwe n'umutaramyi byahamye. Gira utya ubabwira uti muraho ariko. Ese bene urugo muraho? Ni amahoro. Turiho. Nuko duseruka rero nimubaze, iyo tuje gutyo mujye mugira muti tuje twizihiwe, mujye mugira muti tuje tubereye inkera. Narababwiye ngo gakondo k'Abanyarwanda burya hambere habagamo kwizihirwa, ariko nanone bakagira ibibizihiza. Ngiki igikoresho bayita gitari cyangwa se uvuge inanga, uko ubyumva. Twebwe tuje muri uwo mujyo, tuje kubizihira. Ni inanga ya kizungu. Yego, iyi ni ya kizungu. Hari umunyarwanda yajyaga agira ati ibintu bya kizungu ashobora kuzabyisubiza, ahubwo iyi nanga yakozwe n'abazungu ariko biganye Abanyarwanda. Yego, ubu ngubu isigaye ari iyacu rero, kubera ko twarabakeje, ubwo bagira uko batunyaga natwe tubanyaga ibyo batwigiyeho. Ndaje rero ngo dutarame bya Kinyarwanda. Ariko mbere y'uko wenda tuza kuza kwinjira mu bijyanye n'uko ndibuze kuza kugera nkubaza ukuntu mwaje kwinjira muri ino nganzo, ndagira ngo ubanze ukumbuze bene Emmy Habinshuti, ubanze winjire muri iyo nganzo, ukiranure wenda. Ntabwo turi buze kwirirwa tuvuga ngo tubaririmbire, nabo ndabazi ni abaririmbyi barizihirwa cyane, ariko nugira gutya ukareba nko mu ndirimbo zimwe z'impara nziza nziza ukavuga uti reka mbakubitireho umurya, bene Emmy Habinshuti muze kuririmba, agiye kubacurangira, ni umusaza mwiza cyane arizihirwa, ariko nanone nanjye murabizi n'umuhogo wanjye wotoye, iyo nataramye ritana ritigeze amakaraza ndaza kubizihiriza. Humura bose uwo muhogo wawe muri runo rugo ntacyo uri bubure. Kagira Imana. Barawubobeza neza cyane. Ndagira ngo usakarekane wumve. Nta kibazo rwose. Duhere kuyabobeza uwo muhogo wawe se? Hera mu mara urebe umurya udukubitireho, maze baririmbe, nabo ndabazi ndabakunda cyane, buriya iyo bateze amatwi bahita bazumva cyane, kandi nakubonyemo umuhanga nyikubona. Nkajya ngira nti burya nanjye nkunda umuntu ntacyo ampaye. Twizere kagira Imana. Nta muhanga w'iyi nanga ubaho. Yego. Iyi nanga duhora tuyiga. Yego. N'uwayikoze. Yego. N'ubu aracyayiga. Hari benshi twagiye duhura, uyu munsi ndi kumwe namwe, reka mbakeze akaba bandi ngo ndi umuyoboke w'abami, uyu munsi reka mbayoboke. Oya, ntutuyoboke, ahubwo buriya twe twayobotse kera. Yego. Kera. Kagira Imana. Buriya se twe tukuyobotse. Mwe munyobotse nabizira. Nibyo byiza. Nyamara ryatana nibyo dukunda. Nuko rero muri uwo muhogo wawe mwiza, reka tuwububarize gutya. Ahubwo rero mwana wama titure macari baruvuza cyuma rwose muzigura nzamusabima azayima ndabizi maze bararaye. Ariko bene Emi Inshuti, mwumvise uyu murya ukuntu usuma, uko niko tuje tugiye gutarama bya nyabyo, agati gaturike akandi gashibuke akandi kamere. Ahangaha ni kuri gakondo. Mubyeyi, ndagira ngo ubanze umare amatsiko. Iki gikoresho ubundi kugira ngo uyu munsi ube uri ku rwego uhagazeho byagutwaye nk'igihe kingana iki? Ni kirekire. Nanjye nabyize ntabyitayeho. Yego. Iyo nza kubyitaho mba ngeze kure. Muri quartier iwacu aho twavukiye habaga abantu b'abataramyi. Yego. Batarama ruzungu ariko. Yego. Na Kinyarwanda. Yego. Iki ngiki nyine ushyiramo n'ikinyarwanda bikajyamo. Za nanga za Kinyarwanda zose urateruga ukazana. Izi mbyino za Kinyarwanda zose zijyamo tukizihirwa. Ahubwo zinajyamo neza cyane. Yego. Kuko cyo gifite amajwi y'uruvange avangavanze. Mbere yuko ujya winjira muri ino nganzo, hari bene wanyu cyangwa se abo nakwita ba sogokuru, inkomoko yawe hari abantu baba barigeze bakeza uyu murimo? Iwacu nasanze ari abataramyi, ari abacuranzi bakomeye cyane. Yego. Bakomeye. Nka sogokuru twasanze acuranga, n'ubu gitari mfite niyo sogokuru. Ayiha data. Data yiha bakuru banjye. Yego. Urebe ko ari njye muhungu wa nyuma kandi ubona ndi umusaza iwacu. Ubu bivuze ngo iki gikoresho iwanyu cyamaze kuba irage. Ni irage kuko n'abankomokaho barakizi. Ubu ni ukuvuga ngo wararazwe nawe hari aho uri kuraga, urimo kuraraga abawe. Ndabaraga abanjye nkaraga n'inshuti zanjye. N'inshuti. Nawe urimo kuko nawe mu kanya uraza kuza kudutaramira. Ndaje nyoboke kagira Imana. Uraza kudutaramira kuri bya bivungukira by'izo ndirimbo za kera. Nawe turagukurura muzemo. Bene Emi Inshuti, iki ni igikoresho gitanga ibyishimo. Ni umuziki mwiza, umuziki waranze Abanyarwanda, gakondo k'Abanyarwanda. Nkunda kugira ni umurage musekuru Umunyarwanda muri ya gahunda yacu igira iti uyu muco nyarwanda dukomeze kuwusigasira, ukomeze kwanda, ukomeze kwagagaza ndetse no kugaba amashami. Ariko nanone nongere ngaruke mwizihirane n'uyu mubyeyi Kalisa Festus. Ese bishobora gutwara nk'igihe kingana iki umuntu ufite ubushake ukeneye kumenya gucuranga? Ukeneye kumenya gucuranga biterwa n'urukundo ufitiye iyo nganzo. Yego. Kandi nanone burya wibuke ko abantu bose iyo mpano barayifite, ahubwo kenshi irasinziriye. Yego. Ni akantu gato ko kuyikangura gusa. Kwikangura rero biterwa n'imyakura yawe n'amaraso yawe n'impano zawe n'iki, aribyo ukanguka kurusha abandi bose ukabyukira rimwe. Yego. Ushobora kwikwigisha rwose ibyumweru 3 ukaba uri ku ruhimbi hariya, ugasanga ndahanitse nanjye mbaye ikirenga ndizihiwe cyane, ugaca umugara. Ahubwo rero wenda mbere y'uko noneho tuza kuza tukinikiza neza mu kanya, ndashaka kuza mo neza nanjye ndi kuririmba, ariko ndagira ngo wenda mumare amatsiko. Ubu ndabizi hari benshi barimo bagira bati ariko uyu mubyeyi twumvise aje neza, twumvise atarama neza akezihirwa, ese buriya nta shuri yaba afite tukaba twamuyoboka, cyangwa se ntaho yaturangira uyu munsi natwe tukaba twaba abanyeshuri beza kandi be? Urakoze cyane. Muri runo rugo rero ni ishuri riri. Yego. Uru rugo wicayemo, aha nicaye, hano wicaye, uzashaka kwiga rwose ahubwo yakugeraho ukamufata akaboko ukamugeza muri runo rugo. Ibyo ngibyo babyumva cyane ni abataramye byahamye. Reka twinikize noneho, reka twinikize maze dutarame bya nyabyo, agati gaturike akandi gashibuke. Izihirwe kagira Imana, maze ugira uti ngwino mama, maze tubizihire bya nyabyo, maze uza kubishobora kandi muri ya mihogo yanyu myiza cyane. Ndabizi namwe muri abataramyi beza bataramara gatanu ritigeze amakaraza, namwe mutwiyungeho maze tugendane muri uwo mujyo rize gutana ritigeze amakaraza. Murakagira Imana. Wowe ngaho nawe koramo rwose. Ahubwo rero koramo. Mama kandi kubarutse gukombe sindi yimbi aho natabaye na mwengenzi nahigenzi mubisha maze nabaruka nivuga ibigwi ndagati gaturi ku muriro kakandi rutica umugambwe abena kwitagaza n'igikano cy'imfizi. Ahubwo rero ngwino mama, ngwino shenge, aho nahereye nguha amazi ikambizi iwanyu zumva zose, amarwa yuzuye intango kandi n'ubuki usesa imbiza, ngwino kibondo mujyane iwanyu, iyo ababyeyi bahoza abana ubanga guhora bakabahendahenda, bakabahongera ababahenda, nugerayo bazaguha amata baguha intege uzumve zishyushye, n'umutobe uzakumara inyota, kandi n'impumure ziyoza abana. Urihe umwanira, urihe ngo muhoze, yifuza ntowazi wanyu, mu mata bateza agatema, mu biganza bigabamariza, n'aya nyuma inogeye amaso, n'aya nyuma inogeye amaso. Uramujyanira bega kwikina, usangeyo birengera n'isogokuru, bazibatere bazinikize, mazina y'abakobwa ibukamirwe, takamba bakuhobere nyogokuru, hobera nyogosenge na nyokorume, arababyara bawe nimukire, maze ushira agahinda ku mutima wanjye, ku mutima, ku mutima. Takamba bakuhobere nyogokuru, hobera nyogosenge na nyokorume, arababyara bawe nimukire, maze ushira agahinda ku mutima wanjye, yewe amagara bene Imana, Ahubwo rero niko ye, aho ntabwo murajya imugonero, muracyahari, muracyiziranye natwe, kugira ngo inganzo niyo ngiyo. Ngira ngo murimo murabyumva, ko twizeye inganzo, twizeye gutaramana namwe. Kandi koko burya kubataramira niyo ntego, niyo gahunda yacu, kugira ngo buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Narababwiye ngo twebwe turi umwasi bigeza mu gitaramo, kugira ngo uyu muco wacu utazasinzira cyangwa se ugacuya cyangwa ugatora ico. Ngira ngo mwamwumvise uyu mubyeyi ukuntu atarama neza, ariko ndagira ngo gatoya nanone ugire gutya, ugire nk'injyana cyangwa se indirimbo ya orchestre Nyampinga, ugira gutya nawe ubumvisha umurya wayo, maze nawe bazagukumbure, bazagukeze, bakwizihire, maze unabataramire bya nyabyo. Nyampinga ko ari nyinshi se, reba iyo ucyatakaye se buriya muri Nyampinga harya ubwo babyumva vuba cyane. Ikaba gakondo k'Abanyarwanda, barajya mu sekuru w'Umunyarwanda ati urabona ateye, urabona ateye atavizuba. Wagira ngo ubwo ntitwanyuzwe cyangwa kandi ntacyo nako gashyiriho twumve, n'ubundi byose nibo tubikorera kandi nimwe tubigenera, muraba agaciro kandi muraba akavuro. Umva umurya dukundana na gato twashyiranye, naragukunze nawe urankunda, uretse na rubanda babibonaga, n'ababyeyi bari babizi, n'ababyeyi bari babizi, ndetse n'amashuri twarayanganyaga. Yongeye amashuri abiri gusa, icyo cyari gutuma wibagiza uwo wakundaga, icyo cyari gutuma wibagiza uwo wakundaga. Kera rero akadobo kahozeho, ako kari akadobo bateye umuntu amwibutsa ko biganye n'aya mashuri banayanganyaga, none amurenze mu we burya amuteye akadobo. Ahubwo ubu karanakuze, ntabwo kakiri gato, menya yarabaye imbegeti, ubu karanakuze ako kadobo, niko menya yarabaye imbegeti. Iyi rero ni gakondo k'Abanyarwanda, nkugenda kugira ni dukomeze gushyigikira uyu muco wacu wandi wagagaze kandi ugabe amashami. Hari abo tunganyije uruhanga, abo ndusumbije, abansumbije uruhanga, bene u Rwanda muri rusange. Ndagira ngo ugire impanuro umpera abantu bakunda uyu muco wacu. Okay, impanuro na abantu bakunda uyu muco wacu. Yego. Abantu baratembera, bajya mu bukwe, bajya mu minsi mikuru isanzwe. Aho burya nasanze umuco nyarwanda urakomeye cyane. Turirimba iby'iwacu ukabona abantu baranezerewe. Yego. Baragize nk'urugero nge ntabwo nk'abana bari kuza ubu ngubu bacuranga bino bicurangisho. Yego. Rwose ushaka kujyamo neza aracuranga ibintu by'ikinyarwanda. Nibwo yumvikana. Burya twaranatembere tujya no mu mahanga. Yego. Ushobora gucuranga indirimbo yo muri Amerika. Yego. Nayibacurangira. Yego. Nta n'umwe unyitaho. Nta n'umwe unyitaho. Ahubwo iyo ncuranze indirimbo y'ikinimba guhamiriza umuntu akajya hari agatara agatega amaboko akabyina rwose. Iyo gakondo y'iwacu. Gakondo y'iwacu. Abo banyamahanga baza kureba uko uri ubyina abusanya amaguru, abusanya amaboko, ukuntu bijyana n'injyana. Agasanga iwabo turabarusha cyane, turanabahiga. Agakumbura inganzo yacu. Inganzo yacu, ahubwo avayo akaza kuyishakisha. Iyo niyo Visit Rwanda. Burya baza kureba, sinzi niba ikinimba uzi ukuntu bakibyina. Ikinimba ndakibona cyane. Kuri bahamiriza ikinimba rero buriya habamo imibare. N'umushaya habamo imibare. No kubyina bisanzwe butore nk'intore. Nk'ingoma z'i Rwanda zo zigira rythme. Zigira rythme, zirahinduka cyane. Harimo slow, harimo reggae, harimo pop, harimo ibintu byinshi byose biri. Ibyo bintu rero burya Abanyarwanda ntabwo babizi. Ahubwo ndabashishikariza bazatega amatwi bumve, bazabikunda cyane. Nk'abana b'ubu ngubu, yego, ntaguciye mu ijambo, bafite amahirwe. Hari ibyuma byiza rwose pe, ugera ahantu bakaguha icyuma nk'iki ngiki cyiza, bagacomekaho ibindi byuma, wakivuza kikavuga neza, ukumva nawe urizihiwe. No iyo ushyizemo iby'iwanyu byo birarenze, birenze ibya kizungu. Bene Emmy Habinshuti, ngira ngo murabyumva mwoka byaramwe. Dore umuco, muve ku giti, dore umuntu, nimuze mushyigikire umuco wacu. Ngira ngo mwabyumvise ati dukomere ku muco w'iwacu maze dukomeze tuwusigasire. Ariko nanone manga aya ngaya, reka nongere mbashimire kwemera kuza gutaramana natwe, kwemera kutuzanira ibyishimo byiza nk'ibi ngibi ndetse n'impanuro nziza mwaje mutuzaniye kuri uyu munsi. Ndabashimiye cyane, muri abataramyi beza. Ariko nanone reka mbwire bene Emmy Habinshuti nti reka tugire gutya iri pfundo turigobekere ahangaha. Iby'iwacu narababwiye ngo ntibishira, ngo n'inzoga z'ibwami ntabwo bajya bavuga ko zashize, bavuga ko zatetse. Iby'iwacu nabyo ni imvira, twatarama bigashyira kera. Ariko reka turigobekere ahangaha, undi munsi ukurikiyeho manga aya ngaya tuzongere turigobotore, dukomeze tubagerere ibyiza bibakwiriye. Ndabashimiye cyane, murakoze cyane, mwakoze gutaramana natwe, murakoze, kagira Imana, muhora n'Imana, kandi mukomeze mudushyigikire, mukore subscribe, mukore share, comment, ibitekerezo byanyu turabikeneye cyane kugira ngo mutwizihire. Murakagira Imana, murakoze cyane.